none se hari ubwo none se hari ubwo Claude yamujyanye mu murenge ngo tuvuge ngo akoze amahano barabyaranye se ngo tuvuge ngo ataye umwana niye tupfe yaje kurisha muri biriya yavugaga yaje agaragaza ko nyine yari yaramwemereye urukundo Claude se abareye wa mbere wari waramwemereye mu myaka nabonye afite Claude niba yaranamurambagije ne wa mbere waba yaramurambagije oya none se natuzaniye n'umubare w'abandi ubu nari iyo mpamvu yaje avuga Pastor Claude no kugira ngo yumve yuko hari ubukwe bwapfa none se izo business aje arumva kuzizana muri iyi mihanda turi buzumve none se umukobwa urambagizwa n'umuntu umwe nese abamurambagije bose yarabazanye nese abamukunze bose yarabatubwiye natwe tugeze aha ntabwo twarambagijwe n'umugabo umwe twarambagijwe n'abantu batandukanye bamwe baratwanga abandi turabanga ariko ntabwo twayivuze kurambagizwa ugakundwa ni sawa kurambagizwa bakakubenga birashoboka kuzana rezo muri kuko Claude yavuye mu murenge agiye gukora ubukwe ayo ni amazimwe n'amatiko ibyo ntabwo yarakwiye kubitubwira kindi Claude agiye kwirongorera agonziwe niwe ari kuza kwicira izina muri iyi mihanda aza kuvuga ibitari ngombwa yumva kandi niyo byaba byarabaye nabonye Claude sinzi ikiganiro yasohoye ntabwo ndabyumva ngo menye icyo yabivuzeho Pastor Claude we yavuze ko uri mukobwa n'ahantu amuzi ndetse hari n'amajwi twaje hari umuntu umuturanye we watubwiye ko burya uri ari umugore afite abana bane ayo makuru se murayafite arize ijana ku ijana kandi ngiye numvise avuga ko ari umukobwa yaje avuga ko ari umukobwa ari ku bundi busanzwe n'umugore w'abana bane ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukira gahunda z'urugendo TV ndetse na Brigitte official nkuko bisanzwe ni kwa kundi tugira gutse tugasura umukozi w'Imana tugira ngo aduheshe umugisha ndetse n'abakunzi b'urugendo TV ndetse na Brigitte official babashe guhembuka iki nicyo gihe cyo guhembuka yaba mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bisho tubaye ikaze urakoze cyane kamama amakuru yanyu turaho turashima Imana wambaye neza cyane umutuku n'ibara ryanjye umabara yanjye yose umutuku niyo sawa n'abankunda bose gifite z'imituku bazinyoherereza Saint Valentin njye horeri Saint Valentin ya buri munsi kuki uvuga ko imituku ari ryo bara ryawe bibaho uwo umuntu akagira ibara rye ubundi mu mateka njye nkunda amabara yaka yego abakunzi banjye bajya bakunda kumbaza ngo nkunda iki nkunda amabara yaka shining ari bishining ari n'amabara yaka urumva nimvuga amabara yaka umva umutuku orange umuhondo ibibara nk'ibyo nyine abantu batinya njye niyo mabara yanjye ariko none muri ayo mabara nkakunda icyo bita umutuku umutuku se ibara ry'umutuku risobanura iki mu buzima busanzwe ntabwo mbizi nuko iyo umuntu agiye mu birori akenshi cyane cyane nk'abafiyanse basohokanye ubusanga hari abo bagira inama ko burya kugenda wambaye umutuku hari ikintu biba bisobanuye kuri couple njye ntabwo mbizi icyo nzi cyo gusa iyo nambaye umutuku mbona njyewe mbereye yego kandi nkumva ndawukunda no kuvuga ngo nta kintu kibi wampa kirimo umutuku nawe nari kibi n'imodoka se ko ndatwara imodoka y'umutuku nuko nyine impamvu nayitwara nuko ntayibonye cyatugurana ntabwo twagurana kubera ko nawe urayikunze ahubwo unyumva umfitiye umutuku awunzanire imodoka ubwo akagifuti abakagifuti k'umutuku ya ni byiza cyane twishimiye kubakira ndabona umukobwa waje ari kugusuhuza nawe arabizi ko nkunda umutuku nawe arabizi ariko babuze hari umuntu yageze numva ari kuvuga ngo Bishop abyara abakobwa ba misi gusa urabonye abakobwa bawe babiri nuko bagiye ko nta birenze harimo abajya muri Miss Rwanda umwe yagiye muri ajya muri Miss High School aranayitsindira ni byiza cyane nta birenze ni umwana uba wifitiye icyizere ni confidence abana baba bifitiye icyizere bifitiye confidence ukabashyigikira tu hari abana b'abakobwa uba usanga batigirira icyizere ni cyo wababwira
nibakigirire ejo hazaza nahaba ejo hazaza naho umuntu kugita iki uvuga rero nta n'ikindi umubyeyi abushyira mu ishuri n'ubumenyi kwigirira icyizere ku bese kuba umuntu uzi ko ejo hazagira akamaro umuryango igihugu itorero nawe ubwe kugita iki n'icyo umuntu akwiye gukora se kugira ngo igire icyizere kuko urumva ashobora kuba ati nanjye nakigira icyizere ariko hari ibyo hari bisabwa nta kintu bisaba mbere na mbere n'ukumva wowe n'ukumva kumva uwo uriwe utumvisha abandi uwo bakwita we hari umuntu usubizwa inyuma n'ibyo we bamwita urumva bisaba wowe wumve wowe uriwe ba uwo nguwo kuko iyo utangiye kumva abantu uko bakwita wowe bituma udashobora kwavansa ikuko abantu bafite uko bakwita gutandukanye ushaka kwita umwirasi umwibone udashoboye uvuka usa gutya ureshya atya utaberwa utagite abantu commentaires zikaba nyishoreza abantu bakunda kwinjira mu business tw'abandi bakinjira no mu buzima bw'abandi ahubwo ukeneye kumenya wowe urinde wagera he wagera kuki icyo nicyo ufocusinga yes birumvikana bifareka ngaruke kuri no mihanda cyane cyane kuri YouTube hari kuvugwa ubukwe bwa Pastor Claude uko bwa Pastor Claude mu bwiteguye gute turabutashye gahiye ashyushye turabutashye ariko burya ngo ubukwe iyo bugiye kuba kenshi ntago habura urunu runu ugasanga ubukwe baraburwanya biterwa n'iki ko kuki ubukwe ukunda n'amashyari nabivuze kenshi cyane amashyari abantu ntibakunda abemereye neza abantu ntibakunda abemereye neza ahubwo ngayabumva iby'abantu bavuga ubundi umuntu yagombye kuvuga ukamusuzugura ugakomeza ikiri muri wowe watangiye erega icyo watangiye nticicwa n'abakivuga icyo watangiye nticicwa n'abashaka kukica ahubwo icyica ibyo watangiye kiri muri wowe icyica ibyo urimo kiri muri wowe naho abandi bo ntibagombye kwica ibyo urimo ariko hari n'abavuga ngo ntandi uri uvugira ku musozi ubusa iyo ni imigani y'ikinyarwanda ariko ishobora no kuvugira ubusa ushaka kuvugira ubusa muri iki gihe turimo akenshi zivugira ubusa zibeshya yenda ku gihe cya kera cya ba data byashobokaga ko nta nduri ivugira ubusa bari abanyakuri bari inyangamugayo bagiraga umuco uyu munsi wa none nta muco nta kinyabupfura barabeshyerana bararyaryana mbese bize imico mibi rero yavugira ubusinduro uyu munsi wa none ya ejo nibwo twagiye kubona tubona umukobwa avuye mu gihugu cya Kenya aza avuga ngo Pastor Claude yari yaramusezeranyije ko bazabana akamubera umugore we wa kabiri ariko yatunguwe no kuba yaragiye kubona Pastor Claude yasezeranye n'undi mugore yaraje kwendekeza yaraje kureba kuko niba ari byo bwari bwabaye se sivile yari yarabaye yabaye ntiyarebonye ku itangazamakuru se hari igihe nyine bishobora kuza kuri media ariko wenda akavatirika mpigereye mbirebe abireberaho ivuse arebe niba koko ari byo yari kubibona yese ari kujya mu gitabo cy'umurenge se ngo abisomemo yaraje ajya kubaza amakuru asanga koko yabarije ari ibyo yabajije inshuti abavandimwe abazi Pastor Claude asaba koko ko atangiye zose kandi nanjye munsi bari kumubwira icyo yagushyikaho nari kumubwira yuko ibyo abaza bitamureba byabaye nyine none se hari ubwo Claude yamujyanye mu murenge ngo tuvuge ngo akoze amahano barabyaranye se ngo tuvuge ngo ataye umwana niye tupfu yaje kurisha muri biriya yavugaga yaje agaragaza ko nyine yari yaramwemereye urukundo Claude se yaba ariwe wa mbere wari waramwemereye mu myaka nabonye afite Claude niba yaranamurambagije niwe wa mbere waba yaramurambagije none se natuzaniye n'umubare w'abandi ubu nari iyo mpamvu yaje avuga Pastor Claude ni ukugira ngo yumve yuko hari ubukwe bwapfa none se izo business aje arumva kuzizana muri iyi mihanda turi buzumve none se hari umukobwa urambagizwa n'umuntu umwe nese uwo bamurambagije bose
yarabazanye nese bamukunze bose yarabatubwiye natwe tugeze aha ntabwo twarambagijwe n'umugabo umwe twarambagijwe n'abantu batandukanye bamwe baratwanga abandi turabanga ariko ntabwo twayivuze kurambagizwa ugakundwa ni sawa kurambagizwa bakakubenga birashoboka kuzana rezo nkuru kuko Claude yavuye mu murenge agiye gukora ubukwe ayo ni amazimwe n'amatiko ibyo ntabwo yarakwiye kubitubwira kindi Claude agiye kwirongorera agonziwe niwe rukuza kwicira izina muri imihanda aza kuvuga ibitari ngombwa yumva kandi niyo byaba byarabaye nabonye Claude sinzi ikiganiro yasohoye abo ndabyumva ngo menye icyo yabivuzeho Pastor Claude we yavuze ko uri mukobwa ntahantu amuzi ndetse hari n'amajwi kwaje hari umuntu umuturanye we watubwiye ko burya uri ari umugore afite abana bane ayo makuru se muri afite arize ijana ku ijana kandi ngiye ndumvisha avuga ko ari umukobwa yaje avuga ko ari umukobwa ari kubundi busanzwe n'umugore w'abana bane uko ni ukuri se niko kuri yeyise umukobwa n'umugore w'abana bane n'umugabo se umugabo we ntabwo babana nyine ngo agenda abyara yababyaye ku bagabo batandukanye bane ku bagabo batandukanye surumva ngo namuvugaho ntacyo namuvuga niyo mpamvu Pastor Claude avuga ko afite abamurwanya benshi bashobora kuba bari gutegura uriya mukobwa akamuzana ngo nuvuge ibi kugira ngo wice izina rya Pastor Claude ariko biriya biragaragara none se umuntu aturuka te muri Kenya akaza nta bukwe bwabaye live yarabyumviye ku itangazamakuru akaza ngo aje kubireba arabirebera hehe ko bitabaye live uyu munsi byabaye kera aje kureba iki ariko niyo yabafite abamushuka nawe mu mutwe bishaka azi iki uko arimo gutekereza ko ntabwo umuntu yakugira nka telecommande ngo uvuge ibivuge kwavuge nibyo umuntu wa ariko ibyo nawe bishyize muri logique ntabwo byumvikana kuza kuvuga ngo umuntu ngo yaramubenze ngo niyo yari yarabwiye ko ariwe PS tubyemere Claude yabwira n'abantu 10 na 20 ko ariwe PS sibyo ariko akagenda abona bafite inenge ahubwo ngende uvuye uyu mukobwa baramubenze se kuza kuvuga ko bamubenze arumva ari sawa aba ari sawa ahubwo byo nyine kuba yaje yita umukobwa kandi ari umumama byo si ikibazo kuzahita umukobwa kandi ari umumama ntabwo nzi impamvu yihakanye abana kandi abana ari umugisha abana ni umugisha yihakanye abana akabizana muri iyi mihanda bitazavaho bizagumaho ejo abana bakuru bagasanga barababaye cyane ntabwo ari byiza kuba yabihakanye yagira ngo bigire agaciro yagira ngo se ngo hari n'abavuze ngo wasanga ari kwishakira umugabo akaba yaje gutera abantu impuhwe ababwira ngo Pastor Claude yanyanze none nimunyikundire abantu rero bakurikira aya ma channels bajye batega amatwi babyumve akenshi abantu bakunze kuzamukira ku mazina yamenyekanye izina rya Claude ryamenyekanye abantu bakaryitendekaho ku izina ryamenyekanye bafite ikindi kibazanye muri iyi mihanda so atakeneye kumenywa n'isi yose ku mpamvu z'inyunguzi kavamo ahantu nyine iyo ngiyo akavuga ati ngiye kumwitendekaho yenda mbona umfasha n'abana bane byose birashoboka ariko reka tubivuge ni wowe wizanye muri iyi mihanda hari asubwa bwa mbere ibonetse mu mihanda n'ubwa mbere ntahame hamwe rero tumwote yaje yizanye ntahame hamwe kandi nabivuze harimo abantu bakoze umunwa bashoboye kuvuga neza cyane tudategwa najye kuri yindi adusubize najye kudusubiza noneho amakuru wa mugani wa wa mutipe ati ngiye mfite ibizibiti noneho tumushakire ibizibiti tubikubite hasi tuza ntafatika neza yuzuye ariko njye mugira inama ntihagire uwongera kumushuka ngo ajye kuvuga ibintu bidafite common sense biravuga ko ari n'abapastori bari kumutuma abakozi b'imana bakomeye ahangaha ngo ari kuza kumubwira ati genda uvuge biriya kurya ubukwe bwa Pastor Claude bo baramutuma ngo bigende bite ko nta bagore babo Claude yatwaye ariko mureke mbabwire bantu mumurikira igitangaza kibaho nk'ibyo bintu ujya kubituma umuntu ngo azabivuge ufite uwawe mugore nta mugore wawe Claude yatwaye
nta nubwo rwose afite ahure n'urugo rwawe ubwo ibyo ntabwo ari shitani ikomeye cyane ni shitani pe ahubwo mbonye ko Claude yatitije abantu niba ruko bimeze Claude rega mbonye ko abantu batamwifuriza umugisha ko ku buryo umuntu yaburuka bakamushuka akavuga ibintu nka biriya ari abakozi b'Imana bagenzi be kamana nawe urabeshye oya nubundi Pastor Claude urebye we agaragaza ko afite abantu benshi batishimiye ubukwe bwe aho nk'urugero nka Posto Yongwe yagaragaje ko Pastor Claude agiye kurongora umugore umuruta akurikiye amafaranga cyangwa se afite ibindi runaka akurikiye biriya ni bya matitire yanyu ntabyo yavuze ni ya matitire yanyu mushyiraho mukabeshya Yongwe yatangaga ama example na ama example ntabwo yabivuze gutyo okay yeah ejo rwakoranye ikiganiro avuga ko bashobora kuba baramuhimbiye ariko anagaragaza ko kuba umwana umusore ukiri muto ashobora kubana n'umugore n'umukobwa umuruta ngo bari amahano aho kuri icyo ariko urumva ntabwo ari kuri point ya Claude nuriya mudamu we Clement nena ko imyaka nurushako ntaho bihurije umuntu ashaka gukunda ukwe umuntu ashaka kugira principe ze nibyo myumvire ye ni nawo mutima we ni nabyo yumva yishakira ntago abimukuraho gusa iyo bikomeje bikagera imbere usanga rimwe na rimwe yari umwana w'umukobwa ashatse umugabo umuruta abo nabo bari mu myaka imwe akabifuza yari ugabo washatse umugore umuruta cyane umwana ari umusore ahora buri gihe nk'urugero muka perezida na wa mugabo nakwizera mbonye ko kwizera agumya agwa mu kintu kitwa ubusambanyi cyane ntabwo ubizi ko bagumya bimushinja buriya nta kintu cyabiteraga yari yashatse umuntu ungana nyine na kwa kundi n'ubundi baracyabana muka perezida nakwizera ntabwo mbizi niba yarafunguwe niba yarafunguwe nyine ubwo bari kumwe ko banabyaranye ariko wabonaga ko bigenda bimuta umutego uriya mutego ni wo bita irari ryo kwifuza abari mu rungano rwawe Apostle Bisho ninde niki wabwira abadukurikiye cyane cyane abari kuvuga ubukwe bwa Pastor Claude ese burahari cyangwa ntibuhari uya burahari ese ntiyavuye mu murenge erega buri icyo asigaje ni ukugira ngo yerezwe kubaka urugo mu nzu y'Imana ariko mu buryo bw'amategeko yamaze kuba umugabo w'umugore umwe n'umugore yamaze kuba umugore w'umugabo umwe buriya byararangiye igisigaye ni ukwerezwa kubaka urugo mu nzu y'Imana nicyo nababwira rero ubukwe burahari buramutse budahari bakora divorce ariko ubu ni urugo ubu afite umugore wa kabiri uwuye wa kabiri se none si uwa mbere si bashwanye nyine si yakoze divorce se none si haracyari umugore kuri Claude oya ubu Claude yari silibateri nyirangamerewe yari silibateri ngo ibya kera mubyibagirwe ko ndemye ibindi bishya niko ijambo ry'Imana rivuga kuri Claude Imana iremye ibindi bishya abantu ntibareka kumurebera mu mateka yarangiye sibyo kandi bamuha amahoro yiyubakire abazana utwo dutwiko abazana utwo tuntu twose ngo yarabarambagije nta muntu urongora atarabarambagije nta n'urongorwa atararambagijwe nuko niba aramubenze tumuhaye kwihangana cyangwa muzamushakire pasi ntiyaje mu mihanda sinayishakira ese bisho ubundi wowe pasi urayemera kuba bagiye gushakana kuba bagiye ntabwo byitwa pasi byitwa uburanga ubwo mu biki gihe mwabyise pasi akunda umuntu aba yamuranze umuranga uramwemera muranga ndamwemera none se ubu nakuboneye kamanura umusore ubu nkuboneye umukobwa mwiza ahantu wamubwira ni gutya na gutya na gutya nkaguhayo pase ntiwatereta ushobora kutamwemera umwanze ntacyo bitwaye ariko nanaguhayeyo pase ukagenda ukabona ko imico yenda ari salama yaba atari salama ukamureka yaba ari woke ugasabwa kwa mukajya nkamushyira amago ukamushyira mu mago rega nawe umaze kwera niyo yayo nanjye mu nsengere tukurangire nazabona PS PS Imana ifite PS na ubu ni wowe usigaranye oya aracyara abandi ndabwira Claude arebe umuntu abwire aho iryo zina Imana oya yes iyo yayibonye pe kandi twishimiye uburyo Claude ubu ngumu ino minsi biragaragara ko hari urwego amaze kugera nyuma yuko agize umuryango nareka ariko kujya kwisobanura mu ma YouTube nabireke nitegurira ubukwe ntago uko
nyombya zinyombye nawe ari kunyombya urarekera ukitegurira ibyiza kugira ngo ejo azatwakire neza turi mu rugo. Apostle bisho dusoza niki wabwira abadukurikiye? Cyo nababwira ngo Brigitte Official irahari nibankorere sabone nicyo ndimo kubasaba ubu ngubu. Niyo link ya mbere nicyo giye ko ya mbere muri kino kiganiro. Cya kabiri bankoresha ya comment kuko ndashaka babe abamambure banje. Kuburyo video isoka bakajya bahita bayireba. Ikindi mabwire ngo uburinzi bw'Imana buri ku buzima bwayo kandi abiringiwe iteka meze umusozi wa Sion tubasha kunyeganyezwa. Ndabakunda. Murakoze cyane. Amen.